Nkunda kubaniga badusengera muri game, nza kujyana ukandoda igera muri cash, ukambara inzara kuri stage, ukambera tara. Muri ubu buzima njye sinasara, gusa izi nigga ziratuma ntakara. Baby, kavuga atuma ndakara, nzagera mu kwa munani hibuda ku murenge najya kuburana, ariko havuga atuma mpangana. Tuve Igikondo baby, tubyere ku muryango. Bwira amaboko iby'urukundo baby, tubyere ku muryango. Bwira amaboko za ndoto baby, tubyere ku muryango. Tubikure mu magambo, ejo tubyere ku muryango. Mukobwa w'i Gasabo uteye n'ubusambo, babarira mukize ibisambo, ejo tubyere ku muryango. Of course, turi ku isi guys, ba witonze. Turi ku Isi TV. Subscribe, comment and share. Of course, turi ku isi guys, ba witonze. Telefone birahamagaye. Oui, allo? Yego, ni Mbete kuri Turi ku Isi TV, ntabwo mwibeshye. Ah, mukorera mu mujyi neza. It's okay, mu minota mike ndaba mbagezeho rwose, nta kibazo. Nahise mfatiraho njya kureba uyu muntu wari umpamagaye, dore ko urambwiye ngo ni umukozi ukora muri shop kandi bakeneye kunyereka ibyiza bakora. Mu minota mike nari mageze muri shop, nsanga bafite ubwoko bwose bw'imyenda kandi bwiza cyane. Ahita ambwira ati: "Ambara imyenda mishya nkubwire inkuru nziza cyane." Umukozi yahise ahamagara boss, aramubwira ati: "Content creator yahageze." Boss ati: "Ni wowe?" Umukozi nawe ahita amusobanura neza ati: "Ni wowe ukora kuri Turi ku Isi TV." Boss ati: "Eh," atonda amuzi cyane kabisa. Ati: "Rero bwira content creator ko iyo wambaye imyenda y'akazi birushaho kuba byiza cyane." Nahise mpamagara undi mutipe, nawe araza turamwambika, mbona arasa neza cyane. Nibwo twese dutahana tujya mu kazi dusa neza. Iyi shop bagufitiye ubwoko bw'imyenda waba wifuza ko bakudodera kandi bakabikora mu gihe gikwiye, mu buryo bwo kudatinza umukiriya wabo. Abasore mwifuza gusa neza, namwe muteganya gukora ubukwe, hari amakote yayandi wambara wajya kwa sobukwe agahita akugabanyiriza inkwano kubera uburyo usa neza, mbese uba wamwemeje. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri izi nimero tuguhe serivisi yizewe kandi inoze. Ni kuri 0734957645. Of course, turi ku isi guys, ba witonze.